Hari hari kugwa imvura nyinshi. Mary yari ari kuva ku ishuri mu ijoro. Bitunguranye abona umugore wambaye inkweto z'umutuku ahagaze mu mvura. Mary yabibonye, ntabwo yabitinzeho, ahita azamutwikira umutaka kugira ngo imvura ireke gukomeza. Ariko muri ako kanya hari ikintu kidasanzwe cyabaye. Amaguru y'uwo mugore yatangiye kugenda yizunguza, yizunguza gake gakeya, umusatsi we utangira kuba muremure cyane. Mary agira ubwoba, ariko ntiyari azi icyo gukora. Atangira kumva wagira ngo amagufwa yo mu maguru y'uwo mugore atangiye kugenda akucagurika gake gake. Umugore atangira kuba muremure cyane, na Mary umutaka arawuzamura. Mary yagize ubwoba ku buryo yahagaze ahantu hamwe gusa, afata itoroshi amurika mu maso, arebana n'icyo gisimba. Mary yahise amenya koko icyo gisimba ari icya nyacyo, ariko ahita yibuka amagambo oncle we yamubwiye ngo nabona icyo gisimba azigire nk'aho atakibonye. Arangije ahita ahindukira aragenda yirengagije, arihuta cyane, ariko ahindukiye inyuma ngo arebe, Mary yari afite ubwoba, asanga cyamukurikiye, nawe arirukanka cyane. Uncle we yumvisha umuntu uri gutabaza hanze, arasohoka ajya kureba, abona wa mugore muremure ari kuza abasatira, ariko ntiyigera apanikaho na gatoya. Ahita abwira Mary ngo niyinjire mu nzu ho gatoya. Arangije kuramo amarinete yiwe, hanyuma cya gikoko kimubonye gihita gisubirayo. Kuva uwo munsi, muri uwo mujyi hatangiye kuba ibintu bidasanzwe. Umugore wambaye ibintu by'umweru yakomezaga ategereje bisi umunsi wose, buri gihe. Uwo mugabo wakundaga kuhaca yabonye bitangaje. Umunsi umwe avuye mu kazi, yegera uwo mugore, atangira kumubaza icyo ari gukora aho ngaho. Umugore aramusubiza ati: "Ngiye ntegereje bisi." Umugabo aramubaza ati: "Ariko iyi bisi iciyeho igiye niyo bisi ya nyuma." Abonye ko uyu mugabo agiye kumufasha guhamagara indi modoka, umugabo afashe telefone ye ngo ahamagare, abona telefone ye yashizemo umuriro. Uwo mugabo nta yandi mahitamo yari afite uretse kwigendera, ariko ntabwo yari azi ko yatagatinzwe n'uwo mugore. Muri ako kanya imvura yahise itangira kugwa. Umugabo ahita aza yiruka, atwikira umugore n'umutaka. Umugore arangije amusaba icumbi ry'ijoro rimwe. Umugabo arangije amugirira impuhwe cyane, arangije ntiyabitindaho, aramwemerera. Bageze mu rugo, umugore ahagarara ahantu hamwe, yanga kunyeganyega. Umugabo agiye gucana itara, umugore aramubuza cyane yihuse. Umugabo ntiyabitindaho, agirana ibintu bisanzwe. Amuhaye isume ngo yihanagure, abona ikintu kidasanzwe: intoki z'uwo mugore n'inzara bye byarimo birakura cyane ku rugero rudasanzwe. Umugabo byamuteye ubwoba cyane, arikanga.